Reka ntangire mbasuhuza mbabwira ngo ndi Rutagwabiza iminega inkuba zisa mihogo rwa mugabo nyirigira imbizi isangarizwa ingoma nkaba umutware w'iriyumba nyuma nkisesura imbibi nkaza kwitwa nyirazo zose nyita umuhungu w'Imana n'igihugu unyite Mario nk'ibisanzwe ngira ngo rero murabizi ko mbaha inkuru nyinshi zitandukanye haba mu myidagaduro ndetse n'ibindi bisata byose hano kwisi ngira ngo rero murabizi muri iyi minsi hari gutrending udushya twinshi ndetse n'amakuru menshi atandukanye ariko uyu munsi ngiye kuguha amakuru kandi amakuru meza cyane ndetse ya makuru atariho ivumbi ni za nkuru ziba zacukumbuwe n'umucukumbuzi mwitoreye ndetse n'Imana ikamusiga amavuta ariwe Mario nk'ibisanzwe uyu munsi rero hari inkuru ziri gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga haba Twitter, Facebook, Snapchat ndetse hakaba na Instagram ndetse n'ibindi byinshi byandika ndetse nibigaragaza amashusho amakuru iragezwe ushobora kwibaza ngo nayaye uyu munsi mukanya nyarukiye hanze gatoya mu binyamakuru byandika ndetse nibigaragaza ama video nza kubona inkuru y'umukobwa witwa Iradukunda Elsa ubwo iyi nkuru ivuga ko yatawe muri yombi ushaka kwibaza ngo uyu mu minsi wacu yatawe muri yombi kubera iki byagenze bite kugira ngo atabwe muri yombi uyu rero ni nyampinga w'u Rwanda w'umwaka 2017 ni yitwa Iradukunda Elsa yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB akurikiranyweho ibyaha byo kubangamira iperereza mu birego bishinjwa Ishimwe Dieudonne ngira ngo rero Ishimwe Dieudonne ngira ngo murabizi afite ahuri n'ibirego bijyanye na ruswa ishingiye ku gitsina ngira ngo iperereza cyakorwa ariko mu by'ukuri haje kuzamo noneho iyi nkuru ivuga ko Iradukunda Elsa yatangiye kwica ibintu by'iperereza uyu mukobwa rero Iradukunda yatawe muri yombi ku cyumweru tariki ya 8 Gicurasi 2022 ubafungiye kuri station ya RIB ya Remera umuvugizi wa RIB Murangira Bitieri yatangarije igihe ati mukumve neza kano kantu yavuze ati akurikiranyweho ibyaha birimo gukoresha inyandiko mpimbano kubangamira iperereza ngira ngo murabyumva akurikiranyweho ibyaha birimo gukoresha inyandiko mpimbano no kubangamira iperereza bivuga ko RIB yatangiye gukora iperereza ku byaha bifitanye isano na ruswa y'igitsina muri Miss Rwanda muri 2019 kuva icyo gihe hatangiye gukusanya ibimenyetso kugeza ejo bundi ubwo Ishimwe Dieudonne uzwi nka Prince Kid uyobora Rwanda Inspiration Backup ategurira irushanwa atawe muri yombi ngira ngo ni inkuru itaravuzweho rumwe n'abantu benshi abantu baramanyaguritse abandi mbavuze ibindodo abandi baravuga kugeza aho nanjye umunwa mbanye basi nkavuga ntireka mbabwira ibyo ngomba kubabwira dore rero amakuru yizewe twakuye ku gihe uyu munsi nanyarukiye ku gihe ndasoma nsanga umuntu kuva Ishimwe Dieudonne yafungwa Miss Elsa yatangiye kujya kureba abakobwa bose batanze ubuhamya kwihoterwa bagiye bakurirwa kugira ngo bazivuguruze imbere y'urukiko murakumva kakana yatangiye kujya muri ba Miss kujya muri bagenzi be baciye imbere ya Miss Rwanda kugira ngo ababwire uburyo bazivuguruza imbere y'urukiko bivuga ko rero yashatse noteri akajya agera kuri umwe ku wundi akamusinyisha ibaruwa ihakana ibyo yashinje Ishimwe ngira ngo nimvuga Ishimwe mujye mumva Prince Kid kuko niye muntu uyoboraga Miss Rwanda abakobwa n'abandi bantu kuko harimo n'abasore batanze ubuhamya kwihoterwa rishingiye ku gitsina Ishimwe ashinjwa ngira ngo abantu benshi murabizi abantu bagiye batanga ibitekerezo byabo ko babyumva ariko uyu munsi noneho dore amakuru hari ngaya hari umwe bivuga ko yarafitanye gahunda na Ishimwe muri 2020 aho kugira ngo bahurire ku biro bya Miss Rwanda uyu musore akamushyira mu modoka akamujyana mu rugo rwe imagine kweri imibare ijemo ibihekane ngo muri urwo rugo i Kanombe Ishimwe yahise yinjiza uwo mukobwa mu cyumba cye amwakiriza ikirahure kirimo inzoga undi ayinyoye yumvira rura arayireka ngo yaje kumuvangiramo akaji kugira ngo adakomeza kumusharirira kugira ngo itagira gute idakomeza kumusharirira
ni ukuvuga ngo yarayibatije mu yandi magambo, ngo arangije ngo azana urumogi yatekeye. Imagine kweri, azana urumogi kugira ngo ahereze umwana w'umukobwa, amusaba gukururaho gake ngo nibura inshuro 3. Oh my God, umukobwa wacu rwose ngo bamuhaye ku rumogi, banamusaba gukuraho byibura inshuro 3 kugira ngo ibintu Prince Kid yashakaga bigende neza. Imbibutsa ko iyi ari inkuru twasomye ku Gihe, iyi ni inkuru usomye ku Gihe rwose, ibindi kubabwira niho byanditse. Ngo amaze gusindisha uwo mukobwa ngo yatangiye kumusoma, ariko ngo ndi kuko yari yacitse intege, yagaruye ubwenge asanga Ishimwe yamusambanyije. Oh my God. Umusore abonye ko yakoze amarorerwa n'umuntu wataye ubwenge, ngo yamusezeranyije ibintu byinshi birimo kumurihira amashuri no kumufasha mu buzima busanzwe. Ngo yamwijeje kuzamufasha akegukana ikamba n'irushanwa rizakurikiraho. Ishimwe Diodone rero ryo Miss Rwanda na Inspiration Backup tegura Miss Rwanda yatawe muri yombi ku 25 Mata 2022 akurikiranywe ibyaha bifitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina yakoreye abakobwa bitabira irushanwa mu bihe bitandukanye. Noneho Miss Elisa yatawe muri yombi mu gihe bivugwa ko asanzwe afitanye umubano wihariye na Ishimwe Diodone nk'abantu bafitanye umushinga wo kuzabana nk'umugore n'umugabo. Byumvikane ko ibi Miss Elisa ari kubikora kugira ngo akingire ikibaba witwa Ishimwe Diodone cyangwa se Prince Kid. Bivugwa ko ibyo Elisa yakoze byose byabigamije kurwanirira ishyaka umukunzi we akaba na fiance. Ikirage kitimbi bobo. Nkisoma ino nkuru nkibabwira amakuru y'imvaho rwose, amakuru twatohoje nuko muri aka kanya Miss Rwanda irushanwa ryayo ribaye rihagaze nyuma yuko bagikora iperereza. Ushaka kwibaza rero ngo byagenze bite? Iri ni itangazo ryavuye muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco. Itangazo rigira riti: hashingiwe ku iperereza ririmo gukorwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB, umuyobozi wa Rwanda Inspiration Backup ukekwaho ibyaha bifitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina yakoreye abakobwa bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda mu bihe bitandukanye, Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco iramenyesha abanyarwanda ko ibaye ihagaritse irushanwa mu gihe iperereza ritararangira. Bikorewe i Kigali kuwa 9 Gicurasi 2022. Ngayo nguko guys, ngayo nguko. Ngira ngo rero ngayo amakuru ari gucicikana hirya no hino. Ibi bintu batangiye babivuga, bamwe turabihakana, abandi turabikerensa tuvuga tuti ibi bintu ni ibiki, ariko biri kugenda bifata indi ntera. Noneho hari udukuru turi kugenda ducukumbuzwa, abandi bajye mu matwi, abandi ngo hwi, abandi bati biraza kugenda bite. Ariko noneho ku munsi w'ejo cyangwa ejo bundi ndagira nkubwire ngo ndaza kuguha amakuru atari ivumbi, amakuru yizewe, amakuru nabashije kwigaho, amakuru nakuye mu kabati kugira ngo mubashe kuyumva. Ninjye muntu wenyine uyafite, ndaza kuyabaha. Ndeka rero ngushimire ko wemeye kubana na Mario Media. Nkubwiye ngo wakoze cyane kuntega amatwi, wakoze cyane gukora subscribe kugira ngo ibiganiro ngutegure umunsi kundi kugiro kandi ku gihe. Nkubwira ngo ndagushimira mbikuye ku mutima, kandi Imana ikundebera icyoroshye. Sindanyaneza nkubwira ngo ndakwifuriza amahoro n'amafaranga, ariko nkubwira ngo twirinde ruswa, twirinde ibiyobyabwenge, twirinde ruswa iyo ari yo yose, yabishingiye ku gitsina cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Ndabakunda cyane.